Mbanje kubasuhuza mwese. Muri ibi bihe bya coronavirus, abantu bari gukoresha tuno tuntu tuzwi nka hand sanitizer mu rwego rwo kwisukura no kwica ziriya microbe za COVID-19. Rero mwirinde kwegereza aka kantu ibintu bitanga umuriro nk'amakara, imbabura, gaze, kuko bishobora gutera impanuka z'imiriro cyangwa se inkongi z'imiriro. Urugero murebe, warangiza kino ni ikibiriti. Igira ityo ikaka ariko utari kubona flame, ntabwo ubona umuriro, ikaka utari kubona umuriro. Reba icyo ikora. Wibaze rero yegeranye n'ibintu bifatwa bitanga umuriro nyine, bikaba byatera inkongi y'umuriro.